kuko mangu ugahita winjira mu nzu z'abantu batagwaye karibu ahubwo wowe urinda usa mu nzu z'abantu badahari eh se urya ni Monica Moni Monica se kutugendera utatumenyesheje ma eh umenyesha we nande ahubwo ngira icyakuzanya kuko sinkuzi mu bantu baba tumeze kimwe pe nange sinkuzi mu waba hano hanyuma se tugufashe iki mumfashe cyo we nande nakombwira ho sherari mbere ya byose sheri wanje se kira sindi mu mikino nawe